tofuzivuye mo zingana n'ikiro ni robo. Murumva ko rero rwose ni ibintu bitangaje kuba tofu bwazo zikubye kabiri zakubye kabiri uburemere bw'isoya twakoresheje kuko twakoresheje soya inusu. Nkuko byagiye byifuzwa na benshi uyu munsi tugiye gukora tofu tugiye gutangirira kuri zero dufite soya zumye aho tugiye gukora nyine duhereye ku murongo uko bigenda kose kugeza tuzibonye. Izi soya rero ni inusu tugiye kuyitumbikamo amazi ariko tubanje kuyironga. Ubu ni bwa buryo bwo kuryamo soya cyane ko by'umwihariko kuri tofu ho batugaragariza ko iyo uriye tofu ubonye soya mu mwimerere wayo ndetse biyigize ari byinshi ukaba ubibonye mu kantu gatoya ka tofu uriye mu gihe wari kugakura mu biyiko byinshi wari kurira rimwe. Turazikura muri aya mazi mabi kuko nyine nibwo zari zikiyajyamo namwe murabizi ko ibinyamisogwe akenshi hari igihe biba bifite umukungugu mwinshi. Kubyoza bisaba rero ubwitonzi gukuba cyane aho biri ngombwa. Murabona ko ziba zifite umwanda kubw'ibyo no kugura amafu rero atizewe buriya ni bibi kuko byatuma urya imyanda yose hamwe n'iyindi n'amamikorobe hamwe na hamwe adasigaye. Turongeramo andi mazi kugira ngo tuzironge zimere neza zike neza turongera tuzunyuguze nyine nibyo byiza. Zirarangiye zirakeye. Izi soya tumaze kuronga rero tugiye kuzitumbika amasaha hagati y'umunani na cumi n'abiri. Nizi mu mazi menshi ubona ko azirengeye cyane. Nyuma y'aya masaha agera kuri cumi n'abiri dore uko soya zimeze zazanyemo akantu k'agafuro zabyimbye zabaye nyinshi. Turazikura muri aya mazi zatumbamiyemo. Turazisya turashyiramo amazi. Mbibutsa ko igihe udafite blender wazijyana ku cyuma gisya isombe nabo barazisya neza. Tukimara kuzisya zino soya murabona ko bifatiriye cyane. Tugiye kukamura rero ariko kugira ngo birusheho kutworohera turongeramo andi mazi makeya kandi turajya tuyashyiramo nyine murebe uko tugiye kuzikora tugakamura neza. Tugiye gukamuramo amata dukoresheje aka gatambaro twebwe twagashatse gakoze nk'agafuka. Nawe ushobora no kubikora cyangwa se ugakoresha agafuka gatoya koroshye ariko ku buryo kadatambutsa ibikatsi. Tugiye gukamura wakoresha agafuka nako kabikora. Mu gihe hakivamo amata bigaragara ko afashe gutya ari umweru turongeramo andi mazi. Kubera ko twabikamuriye mu gafuka ntabwo ari ngombwa kubikuramo niyo mpamvu dusukiyemo amazi mo imbere tukaba tugiye kubanza kuvanga tukamera nk'ababyenga nyine bikongera bikihuza neza n'aya mazi mashyashya dushyizemo kugira ngo amata arimo ashobore kuvamo nk'uko tubyifuza. Urabona ko amata ya kabiri ntabwo asa na ya mbere
aya mbere nyine ameze nk'umwikamire naho aya ngaya nyine kuko harimo amazi urumva bifite itandukaniro no mu isura nayo turayavanga n'aya mbere ibi rero nubwo mubibona gutya biracyarimo amata niyo mpamvu turongeramo andi mazi kugira ngo yose tuyamaremo hari igihe ushobora gukenera tofu nkeya ukaba wateka ariya nabwo azavamo ariko bino bitaye wabuhombye kuko abutayemo izindi tofu nyinshi ndetse n'ubundi bukungu bwa soya waba ubushyizemo nyine aya mata ya gatatu murabona ko atandukanye n'aya mbere n'aya kabiri ubwo rero turabikora kugeza ubwo turabona ko noneho ashizemo aya ni ya mazi ya gatatu dukuyemo amazi ya kane rero murabona ko adasa n'ayandi yose twakoze bigaragara ko zishizemo twakoresheje ijage imwe y'amazi turimo gusya none ubu ngubu dukamuje ijage enye uko twagendaga dukuramo imwe twongeramo indi ibyo bidufasha ko nanone iyo tuyashyiriramo rimwe twari kwisanga hari amata asigaye mu bikatsi ariko ubu ngubu nibura twizeye ko ashizemo kuko twagiye tuyakamura imwe ku yindi ibikatsi biragaragara ko rwose byumye byavuyemo amata ntabwo bikiri gufata cyane nka kwa kundi byare bimeze turateka amata abire urapfundura ukayaba hafi kugira ngo atagucika kameneka ndabibutsa ko abagabo b'abayapani bake bonyine nibo bagira umwaka wo kurwara ndetse no kwicwa na kanseri ya prostate kuko mu mirire yabo inshuro nyinshi bakunda kurya tofu ariko ubwo si abagabo gusa ababyeyi bo abakobwa abadamu bo ntibazi ibibazo biterwa no gucura yisanga yacuze gusa ariko ibijyanye no gucura ibibazo bibiherekeza usanga biboneka mu birabura by'umwihariko no mu Rwanda ntabwo bo bahura nabyo nabo ntibahura nabyo bitewe n'uko ku ndwara zirimo kanseri ya nyababyeyi kanseri yo mu mabere ibibyimba bya hato na hato byose ntibabirwara biturutse ku gukoresha soya cyane cyane mu buryo bwa tofu turashyiramo umunyu mbibutsa ko umunyu si itegeko ariko kuba wemerewe kuwushyiramo ntacyo bitwaye gushyiramo umunyu ntago ugendera ku ngano yaho bigeze mu isafuriya ahubwo ushingira ku ngano ya tofu ziri buvemo kandi nanone aharimo concentration nyinshi y'amata ni ukuvuga nk'urugero nk'ubu aya ni ya yandi twayunguruye mu nshuro eshatu zabanje inshuro ebyiri zabanje noneho aya ngaya ni ya yandi twayunguruye nyuma bivuze ngo niyo mpamvu dushyizemo gakeya kuko haraba harimo dukeya naho hariya niho haraba harimo nyinshi amata arabize tugiye gukoresha apple cider vinegar nyuma y'uko amata ahiye gusa ufite n'indimu wazikamura umutobe wazo akaba ariwo ukoresha mu gukoresha apple cider vinegar amabwiriza atubwira ko tubanza kuyicugusa turabanza tuyipime muri kano karahuri ariko turongera dupime inshuro ebyiri z'amazi ni ukuvuga ngo ni amazi angana n'aho iyi apple cider vinegar igeze noneho tuyasukemo dufungure iyi apple cider ntabwo ibyo bikorwa kuri apple cider vinegar gusa ahubwo bikorwa no ku ndimu turasukamo apple cider kandi nanone mbibutsa ko urarindira ukareba ko bicika hari igihe wabona bibaye bikeya ukongera ugakora iyindi ku ruhande nayo ukayifungura kwa kundi haba ku ndimu no kuri iyi vinegre ya pomme byose bikorwa kimwe naho n'ubundi reka dushyiremo gakeya kadufashe kubona n'utwo duke turimo turongeramo indi kuko turi kubona bikiri kuresista
Turayifungura nayo. Amata yacitse. Urabona ko rwose hari ibintu birimo byitandukanije n'amazi, amazi arimo akeye, ameze neza. Nicyo twashakaga mu gihe ubu ngubu turi gushyiramo apple cider vinegar, nicyo nicyo twashakaga. Mbibutsa ko ibyiza ubonye indimu nizo wakoresha, kuko niho wakoresha nkeya, naho apple cider vinegar irahenda rwose, tujye tubwizanye kuri inshuti zacu, kandi nanone ukoresha nyinshi. Tugiye gukamura turifashisha aka kayunguruzo, turongeraho akandi gatambaro nako keza kabugenewe. Ufite agafuka rwose wagakoresha keza gatoya gatambutsa amazi. Duhereye kuri ya safuriya nababwiraga, benshi bajya bamena bibwira ngo zashizemo, utu nitwo twazivuyemo, ntabwo ari twinshi nyine, ni muri ya mazi ya nyuma. Aya mazi turayakuramo tuyamene. Tofu rero ziri kuba nyinshi, urabona ko ziratubuka rwose. Tugiye kuzikamura neza noneho, zirimo hano. Shyiraho akantu gatsindagira, amazi akavamo akajya hasi. Duforomo dukora tofu tuba dutandukanye. Aka ngaka twebwe twakoresheje ni akayunguruzo gasanzwe, wanakabona no ku isoko nawe ukagakoresha. Kimwe n'uko ushobora no kubona uzajya ukora tofu nyinshi, noneho bigatuma ukoresha agaforomo gasanzwe ko mu giti, uzagahesha imyenge myinshi cyane aho amazi azajya anyura, ubundi ugakamura bitakugoye. Irabonetse ngiyi, kameze neza. Birashoboka ko amatsiko ya benshi ari ukwibaza ngo mbese mu nusu ya soya twakoresheje havuyemo tofu zingana gute. Reka tuzipime rwose tubabwire, tubamara amatsiko. Tofu zivuyemo zingana n'ikiro n'irobo. Murumva ko rero rwose ni ibintu bitangaje kuba tofu bwazo zikubye kabiri, zakubye kabiri uburemere bw'isoya twakoresheje, kuko twakoresheje soya inusu. Imana ibarinde.